Mumwice Bucece, kill him silently. Iri ni ibwiriza rya nyuma ryahawe abasore ba Mossad mbere y'uko binjira muri Yorudaniya bari hawe na nyakubahwa Benjamin Netanyahu, ministre w'intebe kuri ubu. Uwagombaga kwicwa ni Khaled Mashal, umuyobozi mukuru w'umutwe wa Hamasi, nimero ya mbere mu guhungabanya umutekano n'ituze rya leta ya Israeli kandi akanakorera mu marembo y'iyi leta. Bwana Khaled Mashal numwe mu bantu babaga barinzwe cyane n'abasore b'umujinya kandi barakariye cyane leta ya Israeli. Yarabizi neza yuko isaha n'isaha agomba kwicwa, bigatuma ingendo ze azikora yitonze cyane kandi afite uburinzi buhagije. Nimwe muri misiyo zari zigoye cyane kuri Mossad. Nyirabugenge n'ubugenge bwayo, Mossad yagiye ku kazi ko guhiga Khaled wafatwaga nk'ikihebe nimeho ya mbere mu bashakishwa na leta ya Israeli. Kandi Khaled nawe akina umukino w'injangwe n'imbeba yo gukwepa intasi za Mossad buri munsi. Ni urugamba rwagombaga kuba runini byanze bikunze, ariko rukabera mu bwiru butangaje Bucece. Kill him silently, Mumwice Bucece. Ikaze ngusobanurire kuri iyi mission impossible nk'aya mayobera njye numva avugwa muri Bible wa mugani wa Riderman. Kill him silently, Mumwice Bucece, niko operation yiswe. Mbahaye ikaze. Ku itariki 29 z'ukwezi kwa 9 mu 1997, Bwana Khaled Mashal yararyamye mu bitaro bya King Hussein Medical Center, ibitaro bikomeye cyane bya gisirikare biri mu mujyi wa Amman muri Jordania. Ibyuma bicometse ku mashini byuzuye mu maso n'imigozi inyura mu mazuru imufasha guhumeka, asa n'uwataye ubwenge atabasha kweguka cyangwa kumva igikomye. Khaled Mashal yari mu masaha make ya nyuma asatira urupfu ku gatanda k'abaganga. Abantu bake barimo abasirikare b'umutwe wa Hamasi hamwe nabo mu muryango we bari bumiwe babona ubuzima burimo kumucika. Abaganga babanje kubura icyo gukora kuko ibipimo byabo bitagaragazaga ikintu na kimwe Khaled yabarwaye. Ariko nyuma abaganga baza kubona yuko ibimenyetso byo mu maraso ya Khaled byuzuye uburozi busa neza neza n'ubwahonya kwigendera ya Sheikh Arafat nawe wigeze kurugwa muri ubu buryo n'abasore ba Mossad. Inkuru yo kurugwa kwa Khaled yarenze ibitaro, yamamara ku isi yose ikwiragira mu binyamakuru. Mu minota mikeya isi yari yarangije kumenya uburwayi bwa Khaled. Umuyobozi w'umutwe wa Hamasi yarozwe uburozi bwica buhutiyeho. Iyi nteruro niyo yari ku mutwe w'ibinyamakuru byinshi bya hano ku mubumbe basa n'abashaka kubika urupfu rwa Khaled. Kuva aka kanya abantu batangiye kubara amasaha bwana Khaled yabasigaje kugira ngo ahumeka kuka kanya mubunda ve ku isi, kuko kubaho byo byasaga n'ibidashoboka. Ku rundi ruhande ariko harabarimo bapfundura za champagne bishimira ko igikorwa cyo guhitana ikihebe nimero ya mbere kigezweho. Abishimaga nabo mu biro by'ubutasi na bwana Benjamin Netanyahu wari wabatumye guhitana uyu warubangamiye cyane umutekano n'ituze bya Israeli. Aho ngereje ahangaha nibura umaze kumva ibintu bitatu nako bine. Icya mbere, gushaka kwica Khaled Mashal hakoreshejwe uburozi. Icya kabiri, Mossad wayumvise yuko ariyo yatunganyije iki gikorwa. Naho icya gatatu nuko Benjamin Netanyahu icyo gihe wari ministre w'intebe mu 1997 kuri manda ye ya mbere ariwe wari wategetse gukora iki gikorwa ku mabwiriza agiraga ati Mumwice Bucece, kill him silently. Naho icya kane wari utaranumva neza n'uburyo intasi zateguyemo umugambi wo kumugeraho kugeza bamuhaye uburozi kandi mu buryo bw'ibanga rikomeye cyane. Aha reka mbariho nshinga urutoki, byagenze bite kugira ngo intasi za Mossad zigere ku muntu warurinzwe kurusha abandi bene kariya kageni kugira bamuhaye uburozi? Birasaba ko mbanza kukubwira gatoya ku bubasha, ubwenge, ubuhanga, ubukana, imbaraga bya nyirubwite bwana Khaled Mashal. Yari nka nimero ya kabiri muri Palestine kandi akayobora umutwe w'urubyiruko ukaze cyane n'amatwara ku rwego rwo hejuru yo kurimbura leta ya Israeli, agende ku mahame ntazuyaza yo kwica no kurimbura umunya Israeli uwo ari we wese no kwisubiza ubutaka bwabo bwa kera. Gahunda ya Hamasi bwana Khaled yarayoboye no gutuma leta ya Israeli itabaho, itagura imbibi kuko n'ubundi leta yashinzwe batabishaka. Khaled ubwe yavugaga amagambo akarishye cyane kandi aho nyora imigambi yose ya Israeli. Hibukwa cyane ijambo yigeze kuvuga
agira ati Yerusalemu iriya tuzayibohoza dukoresheje gutwara santimetero imwe kuyindi ibuye rimwe kurindi agataka gake kukandi ubutaka bwose tubwisubize bizatwara igihe ariko amaherezo ya byose no gusubira ubutaka bwose bw'umujyi wa Yerusalemu uko bwakabaye murabizi mwese ku Isiraeli nta burenganzira na bukeya ifite bwo gushinga imbago mu mujyi wa Yerusalemu uriya ni uwacu Bena ya magambo yavugaga umva ari nko gushumuriza abasore be ngo bafate bugwate umujyi wa Isiraeli bawucigatire kuko nubundi ngo Isiraeli yashimuse buriya butaka iki ni kimwe ariko icya kabiri leta ya Isiraeli ifatanyije na leta ya Amerika bari barashyize izina Khaled Mashal ku rutonde rw'ibyihebe nabi yahuze babatera bwoba bahangayikije cyane isi muri rusange bavuze yuko ari wari inyuma y'ibikorwa byinshi by'ubwiyahuzi byagabwe kuri leta ya Isiraeli mu bihe bitandukanye byajugunyaga ibisasu mu marembo y'umujyi no mu mujyi rwagati I Tel Aviv na Yerusalemu mu matariki atandukanye y'igihumbi 1996 n'igihumbi 1997 umutwe wa Hamas ukuriwe na Khaled wagabye ibitero byahitanye abayahudi benshi ariko itariki yababaje Netanyahu cyane no munsi wo mu kwezi kwa karindwi ubwo ibitero byahitanaga abayahudi 16 abandi 169 bagakomereka bikomeye inama y'igitaraganya kandi mu buryo bw'ibanga yarabaye hagati ya Mossad na bwana Benjamin Netanyahu mu masaha y'ijoro bemeranya yuko nta gisibya bubi na bwiza bagomba kwica Khaled Mashal uko byagenda kose kumwicisha amasasu ntabwo byari ibintu byari koroha kuko yarasanzwe arinzwe mu buryo budasanzwe kandi akaba atuye muri Yordania igihugu kitari cyavukamo kumurasira mu kindi gihugu byari kuba bibi cyane hagendeye kuri operasiyo za gisirikare zari gukorwa bahitana uyu nguyu witwaga ikihebe byari kugorana kubera yuko inzira zo kwinjiza amasasu n'imbunda biciye mu ndege byari kuba ibibazo bikomeye cyane ariko nanone kubikorera mu gihugu gisanzwe gifite umubano ucumbagira na Isiraeli nabyo bikabirindi hurizo hatekerejwe uburozi ubwakoreshejwe n'uburozi bukozwe muri fentanyl ubusanzwe iki ni ikinyabutabire gikorwamo imiti y'ibinya no gusinziriza abafite ububabare bukomeye cyane ariko iyo cyongewemo ikindi kinyabutabire cya heroine umuti wa Bukware bakongeramo n'umusemburo nawo wavanzwe neza iki kinyabutabire kibyara uburozi bubi cyane butaraza ubuhawe wa mugani w'abanyarwanda kandi ntabwo bisaba yuko bagutamika niho bitandukaniye nuko ugutsibura nk'uko umuntu atera umuti w'ico dukoko mu nzu uyu muti uramutse uvanzwe neza nk'uko abanyabutabire baba babiteganyije babashobora kumisha umwuka wayo mu nzira wenda gutambukamo mu minota mike yabawuhamishije uburozi bukahaguma bwose uko bwakabaye bukaza kubwinjira nyuma y'igihe runaka uhanyuze no uburyo Mossad yabitekereje kandi niko yendaga kubikora itariki ya 25 nzeri mu 1997 ni umunsi nyirizina Khaled yahawe iki kinya cy'uburozi ariko hagataho mu cyumweru cyari cyabanje abasore batandatu ba Mossad binjiye mu mujyi wa Aman umurwa mukuru wa Yordania ubyumve neza binjiye ha buri cyumweru cyose kugira ngo umugambi wo kumuroga ukorwe binjiye baramaze gupanga neza itariki yo kumuhitaniraho kandi bari baragenzuye neza imirimo ye ibyo akora n'uburyo bikora ahwanyura naho agenda ku buryo kwibeshya ku munsi wo kumuhitana byari ku kigero cyo hasi cyane uko byari byarapanzwe nuko bagombaga kumuhitanira mu biro kandi kuko niho bamusanze abasore ba Mossad uko ari batandatu binjiye muri Yordania bururukira ku kibuga cy'indege cya Queen Alia International Airport ariko bari bavuye ahantu hatandukanye nkuko bari babipanze babiri bari bavuye I Amsterdam mu Buholandi abandi babiri bari bavuye Toronto muri Canada naho abandi babiri banyuma bari bavuye Paris mu Bufaransa bose bari bafite ibyangombwa by'ibihimbano byatangiye mu bihugu bigiye bitandukanye birimo n'ibyo maze kukubwira haruguru kuva mu kwezi kwa gatanu kugera impeshyi yose yenda kurangira hafi mu kwezi kwa munani Mossad yari migerageza gushaka uburyo yaburizamo ibitero bya Hamas ariko byaranze kandi bagombaga gushaka igisubizo cyihuse iyi yari inzira y'ubusamo kandi ya nyuma yo guhitana Khaled impamvu bakoze ibi byo kwiyoberanya icya mbere kwari ukujisha kugira ngo bitamenyekana umugambi wabo ugapfuba cyangwa se bakaba banicwa n'abarwanyi ba Hamas kuko muri Yordania bari benshi kandi buzuye ahantu hose indi mpamvu kwari ukwanga gukoma rutendere ku mubano wa Israel na Yordania n'ubundi utarusanzwe umeze neza
ariko nubundi niko bene inzego zibanga zikora byinshi mu bikorwa byabo babikora biyoberanyije cyane bakoresheje imyirondoro ihabanye cyane n'isanzwe baranga. Umupangu kwari uko uyu muti na kubu burozi ugomba gutumurirwa mu matwi n'amazuru bya bwana Khaled Mashal, maze uburozi bugashwanyaguza imyanya y'ubuhumekero mu masaha atarenze 48 akaba umurambo. Bari bapanze yuko babikora mu buryo nta kimenyetso n'iki na kimwe gisigara inyuma kizagaragaza yuko ari Mossad yamuhitanye. Muri ba basore babiri ba Mossad bari bafite ibyangombwa bya Canada basabye kubonana na Khaled mu biro bye, maze bariyoberanya bahabwa uburenganzira bwo kwinjira bajya kubonana na bwana Khaled. Bamaze kwinjiramo undi musore wa gatatu bari bari kumwe ariko yasigaye hanze yinjiye bwangu afite agacupa k'uburozi acucagira mu matwi ya Khaled no mu mazuru. Bahita basohoka bose bigendera, Khaled amera nk'uguye igihumure yitura hasi. Iki gihe ntawe arabutswe. Amasaha make yaragiye gukurikiraho inkuru ari igiye kuba iyindi yindi. Isi yari igiye kumva inkuru ivuga yuko umuyobozi w'umutwe wa Hamas muri Yordania yapfuye. Mossad yumvaga yuko irangije akazi, ahasigaye ari ugutega indege berekeza Tel Aviv bagategereza ishyingurwa rya Khaled no kunywa champagne hamwe na Netanyahu. Ibyago ariko mu gihe abatasi barimo basohoka mu biro bya Khaled bamaze kumuha uburozi, umwe mu barinzi be yaketse ikibaye yanga kwizera abasore basohotse gutya ubona bameze nk'abafite igihunga. Ako kanya ntawe yabajije ahita hamagara bagenzi be bafata babiri muri abo ngabo undi arabacika. Mu kureba mu biro bya Shebuja basanze Shebuja arimo akumbagurika, bashyikiriza aba basore inzego z'umutekano za Yordania hanyuma bajya kuvuza Shebuja. Bahise bamenya ikibaye, leta ya Yordania yahise ivuga yuko Khaled naramuka apfuye nta kabuza za ntasebyiri zafashwe mu maboko ari uguhita zimanikwa. Byabaye birebire cyane ku buryo ibihugu byombi Yordania na Israel byendaga gukozanyaho. Perezida Bill Clinton wa Amerika muri iki gihe ayobora ibiganiro by'ubwiyunge no kuzimya umuriro wendaga kwaka. Mu bitaro abaganga bahise bavumbura yuko Khaled yatewe uburozi bukaze, batangira kumuvura bakurikije ibimenyetso babonaga inyuma n'ibitagaragara biri mu maraso. Hakozwe ibizamini byinshi muri za laboratoire, baje kubona yuko uburozi bwahawe Khaled ari kimwe neza n'ubwahawe Yasser Arafat. Uburozi bwari bukozwe ku buryo bubyimbisha ibihaha mu kanya gatoya bugashwanyaguza imyanya y'ubuhumekero mu gihe gito, hanyuma mu gihe kitarenze amasaha 48 akaba apfuye. Nigeze kubikubwira yamaze muri koma iminsi ine ariko nyuma aza kugenda azanzamuka, ndetse abaganga bamutumiriza imiti imihanda yose baramuvura kugeza akize burundu nubwo amaze iminsi myinshi mu bitaro. Ubu ni uburozi bukunda gukoreshwa muri politike, wenda tuzanabugaruka mu biganiro byacu bitaha. Operation Mossad yakoze kugira ngo igere ku ntebe Khaled yicaraho mu biro bye nk'umuyobozi wa Hamas, yafashwe nk'imwe mu zikomeye zigeze gukorwa. Ariko nanone kumuha uburozi ntapfe byafashwe nka kumwe mu kwibeshya gukomeye cyane Mossad yabarigeze gukora mu buzima bwayo mu gihe cy'ubutasi. Mubanzi ba Israel bashatse kwicwa na Mossad ku nyungu z'igihugu bikozwe n'ubutasi, uyu numwe muri bake cyane barusimbutse, kuko nowe yari yasimbuye mu 2004 bwana Abdel Aziz Ali Lantisi. Nawe yari yahitanywe na Mossad idakoresheje uburozi, ahubwo ikoresheje kumuhwatisha ibisasu biremereye ku modoka apfana n'abambari be bari bari kumwe. Nabyo tuzabigarukwa mu biganiro byacu bitaha, ntuzacikwe. Ndabifuriza kugira ibihe byiza no gusangira n'inshuti zawe ibi biganiro. Imani barinde, bye. Nitwa Gentil Gedeon.